Bana b'Imana tubahaye ikaze kuri buri munsi. Niba ushaka kudukurikira kuri buri munsi ku bushake bwawe, jya kuri YouTube wandikemo ijambo buri munsi. Ufungure buri munsi. Ufungure buri munsi. Ufungurira abandi buri munsi. Dukorere Imana buri munsi, umurimo wacu uduhuze n'Imana buri munsi. Nimuhumure bana b'Imana, dukore neza dushishikaye buri munsi, dukorere ingoma y'ijuru. Nyagasani uyu munsi ngiye kuduha impano y'urugero rw'umukozi twakwigana. Yosefu mutagatifu, urugero rw'abakozi. Duhimbaza none tariki ya 1 Gicurasi 2021. Amasomo tuzirikanaho, isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa mbere umurongo 26 kugeza kwa 31, n'umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugeza kwa 3. Mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Hanyuma Imana iravuga iti, noneho duhange umuntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, maze ategeke ifi zo mu nyanja, ibiguruka byo mu kirere, inyamaswa zitungwa n'izo mu ishyamba, n'intondagizi zose. Nuko Imana irema muntu mu ishusho ryayo, imurema mu ishusho ry'Imana. Ibarema ari umugabo n'umugore. Imana ibaha umugisha, irababwira iti, nimwororoke mugwire, mukwire isi yose, muyitegeke. Mugenge ifi zo mu nyanja n'ibiguruka byo mu kirere, n'ikizima cyose kikurura ku butaka. Imana iravuga iti, dore mbahaye icyatsi cyose cyera imbuto ku isi hose, n'igiti cyose cyera imbuto zifitemo umurama. Bizaba ibiryo byanyu. Inyamaswa zose zo mu gasozi, ibiguruka byose byo mu kirere, ikikurura hasi cyose, ikifitemo ubuzima cyose, bihaye ibimera bitohagiye ngo birishe. Nuko biba bityo. Imana ireba ibyo yari imaze gukora byose, isanga ari byiza rwose. Burira buracya, ubu munsi wa 6. Ijuru n'isi n'ibirimo byose byashojwe bityo. Ku munsi wa 7 Imana isoza umurimo yakoraga, nuko kuri uwo munsi wa 7 iruhuka umurimo yari imaze gukora. Imana iha umugisha umunsi wa 7 irawiyegurira, kuko ari wo munsi yaruhutseho umurimo wose yari imaze gukora. Iryo ni ijambo ry'Imana. Isomo rya kabiri ni ryo mwari Paulo mutagatifu yandikiye Abanyakolosi, umutwe wa 3 umurongo wa 14 kugeza kwa 15, n'umurongo wa 17 wa 23 kugeza kwa 24. Bavandimwe, ikiruta byose nimugire urukundo ruzabahuriza mwese mu butungane, kandi amahoro ya Kristo naganze mu mitima yanyu, kuko ariyo mwahamagariye ngo mube umubiri umwe. Kandi mujye muhora mushimira, ari byo muvuze, ari byo mukoze, byose mujye mubigira mu izina rya Nyagasani Yesu, aba ari we mwisunga, mushimira Imana Data. Icyo mukoze cyose mujye mugikora mwimazeyo nk'abakorera Nyagasani, atari ugukorera abantu, muzirikana ko muzahembwa na Nyagasani umurage yageneye abe. Nyagasani Kristo niwe mukorera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 90. Nyagasani ukomeze imirimo y'amaboko yacu. Mbere yuko imisozi ibaho, isi n'ibiriho byose bitararemwa, uri Imana iteka ryose rizira iherezo. Mu maso yawe imyaka 1000 ni nk'umunsi umwe w'ejo hahise, ni nk'isaha imwe y'ijoro. Utwumvishe ko iminsi yacu ibaze, bityo tuzagire umutima ushishoza. Utugwirize neza yawe kuva mu gitondo, kugira ngo duhimbarwe iminsi yose y'ubugingo bwacu. Ibikorwa byawe nibigaragarira abagaragu bawe, n'ubuhangare bwawe bwiyereke abana babo. Nyagasani ukomeze imirimo y'amaboko yacu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 13 umurongo 54 kugeza kwa 58. Muri icyo gihe ajya mu karere k'iwabo, ahigishiriza abantu mu isengero ryabo, bituma batangara bavuga bati, ubu buhanga n'ububasha bwinshi abikomora he? Uriya si umwana w'umubaji? Nyina ntiyitwa Mariya? Abavandimwe be si Yakobo, Yosefu, Simoni na Yuda? Bashiki be bose ntiduturanye? None se biriya byose abikomora he? Nuko abatera imbogamizi. Yezu niko kubabwira ati, koko nta handi umuhanuzi asuzugurirwa keretse mu gihugu cye no muri bene wabo. Nuko aho ntiyakorera ibitangaza byinshi abitewe no kutemera kwabo. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Kristo wazutse naganze mu mitima yacu. Kuri itariki ya 1 Gicurasi 2021 turahimbaza Yosefu urugero rw'abakozi. Tukaba tunije mu kwezi kwahariwe Bikira Mariya. Rero kuzirikana kuri izo ntwari
zinje mu mugambi w'Imana wo gucungura abantu bagakora ubutaruhuka amanywa n'ijoro. Mu kwigana Yozefu umukozi w'intangarugero, muri aya masomo turazirikana ku ngingo igira iti umurimo ni wubahwe, la dignité du travail humain. Muri iyi ngingo turavuga ku bintu bitatu bijyanye no kubaha umurimo. Turabona ingero z'abakozi b'intwari. Ingingo ya kabiri, ibintu bigomba guhinduka umurimo kubahwa. Ingingo ya gatatu, ibisubizo bya Kiliziya Gatolika ku murimo. Ingingo ya mbere, abakozi b'intwari. Muri aya masomo matagatifu tumaze kuzirikana Imana, urugo rutagatifu n'abandi bakristo b'intwari. Burya umukristo wese aho yava akagera, ibintu byose abakora kuba ari ukwigana Imana. Imite Jésus. Imana niyo mukozi wa mbere, ouvrier par excellence. Ngo twanabizirikanye mu isomo rya mbere. Mvuze ngo Yezu n'umucakara w'abantu, yego hari ababyumva bakantwama, ariko burya nubwo Imana twayiha amatitre, ibyubahiro, ikuzo, yewe nta n'ibyo ikeneye burya. Icyubahiro cy'Imana ni umuntu muzima, ni ukubaho kwa muntu, ni ugukira kwa muntu. La gloire de Dieu c'est le salut de l'homme. Imana rero kubigeraho irakora. Dieu travaille. Ni umukozi, umugaragu. Ayo yose n'andi mazina ya Yezu. Ntabwo aza kugaragirwa, ahubwo aza kudukorera. Natwe tugahamagarwa kumwigana buri munsi. Dieu est toujours à l'œuvre de notre salut. Ikiruhuko cy'Imana c'est la perfection, gutunganya neza umuntu. Rero burya Imana nta kiruhuko igira, buri gihe biri gukora. Imana iramutse iruhutse twashira. Mu isomo rya mbere twumvise umurimo ukomeye Imana yakoze wo kurema, créer, ikarema abantu, ikarema n'ibintu. Ariko Imana ishinga umuntu ibintu kugira ngo abigenge, abitegeke, abigeza heza, akomeza abyiteho. Nta kintu gishimisha abavandimwe nko kumva mu bukwe nyir'ubukwe akugize umutegeka w'ubukwe. Nta cyubahiro kirenze kumunyabintu wa bosi. Umuntu rero afite icyubahiro imbere y'Imana, imbere y'abandi, imbere y'inyamaswa n'imbere y'ibindi bintu nk'umutegeka, umuyobozi, ucunga. Ni amagambo y'Igifaransa serviteur, intendant, économe, gérant, responsable. Izo nshingano zose Imana ihereza umuntu ni ukugira ngo akore kurushaho, ngo isi n'abayituye bamererwe neza, begera Imana. Umurimo rero ukozwe neza ni uduhuza n'Imana, nk'uko twabizirikanye mu isomo rya kabiri. Pawulo ati icyo mukoze cyose mujye mugikora mwimazeyo nk'abakorera Nyagasani, atari ugukorera abantu, muzirikana ko muzahembwa na Nyagasani umurage yageneye abe. Amen. Urakoze Pawulo mutagatifu. Gutya Pawulo akabasubije cya kibazo abantu bamwe bajya bibaza bati ese bitumara iki kuvunika nibyo twakoze ntibadushimire ntibanaduhembe? Nibyo koko bavandimwe, ibihembo biri kuwakoze neza. Ibihembo by'isi, umushahara ndetse n'imigisha hano ku isi. Icya kabiri ni ibihembo by'ijuru, bya bindi bitagereranywa, kubana n'Imana ubuziraherezo. Ngiki igihembo kiruse byose. Nyamara abantu benshi bamaranira le salaire, bagatakaza le salut, guharanira umushahara ariko bagatakaza umukiro. Mu Ivanjiri y'uyu munsi turabonamo urugero rw'umukozi ari nawe umushyitsi mukuru w'uyu munsi duhamagariwe kwigana no gukurikiza, kuko yakoze ubutaruhuka, aravunika, arahangayika mu gutanga umusanzu we mu icungurwa rya muntu, arera Imana, akarera Yezu Kristo. Uwo ni Yozefu. Mu Ivanjiri turumva bene wabo wa Yezu b'i Nazareti, kubera ububasha yaragaragaje nk'umuntu warezwe neza mu rugo rwa Yozefu, batangiye kumupinga, bamunyega, bakamusuzugura bati uriya si umwana w'amubaji. Cyakora muri iki gihe bari kuvuga bati uriya si mwene Rushati umwuzukuru wa Ngofero. Nta n'urwari wabo bagira rwo kwishima. None se buriya bubasha abukuye he? Aha, nyamara uyu murimo w'ububaji wa Yozefu yakoraga akawutoza na Yezu, nubwo wari usuzuguritse bwose mu maso y'abantu, ariko wabeshejeho urwo rutagatifu rw'i Nazareti, Yezu, Mariya na Yozefu. Rero bavandimwe, ku Mana hari ibintu bibiri bijyana: kurema no gucungura. Créer c'est sauver. Ba Yozefu na Mariya mu kurerera Imana binjira muri wa mugambi wo gucungura isi. None uyu murimo wa Yozefu akawutoza na Yezu, bagasangira ibibazo bya hano ku isi, ubukene, inzara, akabisi n'agahiye. Ububaji nk'umwuga wa Yozefu urabatunga. Mu Giswahili bati kazi ni kazi. Ntugasuzugura umurimo. Umurimo ni ukubeshejeho. Umurimo wa Yozefu wamufashije kurera neza no kwita ku rugo, kubona umugati wa buri munsi. Yezu ntiyigeze arwara bwaki. Natwe bavandimwe kuri iyi si biradusaba gukora cyane, kuko Imana yatweguriye isi ngo tuyigenge, tuyitegeke, tuyigeza heza, tukirinda kuyirindagiza. Ni ya ntego y'umuryango w'abasukuti, guhindura isi nziza kurusha uko twayisanze. Urakoze Yozefu. Ingingo ya kabiri, ibintu bigomba guhinduka, umurimo ugahabwa agaciro, ukubahwa. Nyuma yo kubona intwari zatubanjirije mu murimo,
Imana, urugo rutagatifu, by'umwihariko Yosefu n'abandi bakristu b'intangarugero nka Pawulo batahomye gukorera ingoma y'ijuru. Nanjye rero ni nkaho ari ubwirwa bativa ku giti dore umuntu. Padiri, reka guteta, ukore, uvunike, ubu umucakara aho kuba boss na nyakubahwa. Muyobozi, reka gusinzira, ukore. Muvyeyi, reka ubunebwe, wite ku rugo rwawe, ubutadohoka n'ubutaruhuka. Mukoresha nawe, reka hohereye udurumbanya abakozi, ubabibamo umwiryane, abakozi ukabakandamiza, ubabuza uburenganzira bwabo, ukabariganya, ukabakubita, ukabambura, ntubahembe uko bikwiye. Ese wo mukoresha umurimo utanga nuhuza abantu n'Imana? Nubazamura ukabaha promotion cyangwa no kubabyinagaza? Ibintu rero bigomba guhinduka bavandimwe. Hirya kure muri Afrika, umugabo w'umukire yigeze gushinga uruganda, nuko ashyiramo abakozi ariko akajya bakandamiza bikomeye. Bamwe akabambura, abandi akabaka ruswa mbere yo kubaha akazi, ubwo za ruswa materiyeri ndetse na za ruswa zo ku mubiri. Abandi akabaca akazi akabakoresha amasaha y'ikirenga, nyamara yajya kubahemba akabahemba intica ntikize, kandi bahanganye n'izuba ry'umunsi wose bagotse. Abakozi bamwe babonye inzara igiye kubica muri urwo ruganda, dore ko atajyaga bagaburira, nuko bakajya bamwiba ku biryo, byibuze ngo babone imbaraga zo gukomeza kumukorera nubwo atabashimaga. Wa mubosi aza kumenya ko bajya bamwiba, ashyiraho itegeko ko uzafatwa yibye azariha inshuro 10 z'ibyo yibye. Haciye iminsi aza gufata umukozi wamwibye agafuka ka kawunga, yagombaga kujya atekera bagenzi be ku kazi nyine. Nuko bosi nk'uko itegeko ribivuga ahita amurisha indi mifuka 10 ya kawunga. Byabaye ngombwa ko byagiye kuriha, yitabaza muri bimwe yaratunze iwe. Ubwo amaze kumurihisha ahita namwirukana ku kazi. Bagenzi be babibonye ntibabyihanganira, babona ko iyo ngoma ari y'agahotozi n'agatuna mbwene. Nuko bose bafata icyemezo baritahira, bamusiga kuri ako kazi ke. Bose abonye abakozi bose bamushizeho, abuze uko agira, azana biwabo, ikene wabo, bene wabo n'abiwe, ngo abari bo bamukorera. Ariko yibagirwa kumanura rya tegeko ry'ibihano, kurihisha. Yari yaramanitse. Hashize iminsi umuhungu watangira kumwiba, amafaranga akayoshora mu ndaya no mu businzi, kuko nyine yari menshi. N'abandi bene wabo bosi nabo buri wese agafata aho yashoboye yose. Bosi yabibona akajya yibaza uburyo azabahana ngo abarihishe nk'uko yagenjereje abandi, dore ko n'ubundi ari wowe uri kuriha, kuko ibyo bari kuriha byari kuva muri ibyo nyine bosi atunze. Ntiyaciye kabiri murabyumva, yahise ahomba, ibintu byose bimushiraho, yongera gusubira mu giturage, nguko gusubira ku isuka. Arakena ibi bya seriye, yewe na n'ubu aracyari gusabiriza. Kubera iki? Gutesha umurimo agaciro, gufata abakozi nk'ibikoresho. Ese ngewe niba koko ndi umukristo, aho nyanzirikana ko umurimo wanjye ndi umuhuza w'umukozi wanjye n'Imana, ese ntabona ariganyije nkajya mbatoteza nkababuza amahoro ku kazi, akazi kagahinduka imiguruko n'imirwano, amahoro akaba make, akazi kanjye kagahindukira ya shitani, aho guhembura abakozi banjye nkabahombora, aho kubahemba neza nkabahombora, bikazarangira nanjye mfunze iduka, mfunze uruganda kubera guhomba, banyirukanye, mbuze ijuru nkabura Imana mu kazi. Nta byago babyaye nko kubona abantu babihiwe mu kazi, babuze amahoro ku kazi kubera ba patro babo b'abanyagitugu bakora nk'abategetsi, bakaba bishakira inyungu zihuse. Ni nakaga kubura amahoro ku kazi kubera abakozi b'abanebwe, babandi bakorera ijisho gusa. Rero bavandimwe, ibintu bigomba guhinduka. Ingingo ya 3, igisubizo cya Kiliziya Gatolika ku murimo. Umurimo usibye kuduhesha icyubahiro, kudutunga, burya umurimo ukozwe neza uratagatifuza. Lieu de sanctification. Dore bimwe mu byo Mutagatifu Thomas wa Aquino avuga ku gaciro k'umurimo ukozwe neza. Ko umurimo ukozwe neza ubeshaho nyirawo, ukamuha ifunguro, ukamutunga, ugatera ubumenyi, ukarwanya indwara nyinshi n'ubujiji, urwanya ubunebwe, ukarwanya ibishuko, ukagabanya gucumura. Nibyo koko babyeyi, umuntu udafite icyo gukora shitana mushakira imirimo. Kandi buryo utari gukora ashobora kugwa mu bifuti byinshi. Biradusaba gukora cyane, tukinda guha shitani ikiruhuko, tukinda ko shitani yatunyuza mu ijisho, bya biruhuko twiha kwinezeza, aho shitani ishobora guhaca icyuho. Mwitonde ariko umurimo ukozwe nabi nawo niho wemye kuzana ibibazo mu mateka y'isi. Ubwo mu kinyejana cya 18 hadutse uburyo bwo gukataza imbere mu bukungu, economie industrielle, inganda zirakataza bikomeye, haza kuvuka système libéral et marxiste, capitalisme, socialisme athée. Ibintu byo guharanira inyungu zihanitse ariko bagacakaza umuntu. Hamwe ni capitalisme, kwirwanaho no guharanira inyungu nyinshi za wenyine, maximisation des profits privés. Ahandi socialisme athée ou communisme,
ni ukubumbira hamwe bityo bagakumira umutungo w'umuntu ku giti cye, umukozi akaba yamera nk'igikoresho cya bosi n'igicuruzwa cye. Mbese ni nka mvugo igira iti je travaille l'image, ndakora ariko bakirira. Mbese umukozi iki gihe ntabe yagira uburenganzira ku mushahara we, ku byo atunze bakabifatira. Heureusement que l'espérière veille, Dieu veille toujours sur les pauvres. Yamana ivugira irebera umukene ntihumbya. Kiliziya rero muri iyo minsi yaje gutanga igisubizo kuri ako karengane k'abo bakozi ndetse n'abakene, ikavugira ba rubanda ruciye rugufi, ikoresha umugaragu wayo Papa Leoni wa 13 mu 1891 mu rwandiko rwe encyclique mu rurimi rw'ikilatini rwitwa Rerum Novarum. Les choses nouvelles, la révolution. Ibintu bigomba guhinduka, bityo uburenganzira n'inshingano z'umukozi bikubahirizwa. Droits et devoirs de l'ouvrier. Kubw'iyo nyandiko rero hatangira urugendo rwo kwibohora. Les syndicats, umukozi akaba yamenya uburenganzira bwe ntakandamizwe, akava ku kintu agasubira ku bumuntu. Nguko gukorera hamwe no gushyira hamwe ku bakozi, ariko buri mukozi akagira uruhare ku bintu bye, umushahara we, propriété privée, bityo wowe kuzongera gukandamizwa. Iyi encyclique rero Novarum, bya bintu bigomba guhinduka, yagize uruhare rukomeye mu kubaha umurimo no kuha agaciro, kuvugurura umubano mwiza uri hagati y'umukozi n'umukoresha we, kurengera inyungu z'abantu ku giti cyabo no kwimakaza uburenganzira bwa muntu, cyane cyane kuvugira abakene n'abandi bose barengana kubera umurimo bakora. Iyi encyclique rero urwandiko rwaje ari équilibre, ruza rukemura cya kibazo cy'ubusumbane cyaza systeme zapyinagazaga abakozi, ubwigenge buraboneka. Uru rwandiko rero Novarum rwakurikiwe n'izindi nyandiko nyinshi, ariko twavugamo nk'izindi ebyiri za Papa Yohani Paulo wa kabiri nazo zagarutse ku murimo zikagaruka kuri urwo rwandiko nyine. Laborem exercens sur le travail humain, ku murimo w'abantu mu 1981 ahimbaza isabukuru y'imyaka 90 yari ishize rero Novarum isohotse. Urwandiko rwa kabiri ni Centesimus Annus ahimbaza isabukuru y'imyaka 100 ya rero Novarum. Izi nyandiko zose zikagaruka ku murimo, umurimo ntuba ahantu ho gucakaza abantu no kubakinagaza, ahubwo ahantu lieu de sanctification, gutunga abantu no guhura n'Imana mu mubano mwiza w'umukozi n'umukoresha. Bakristo bavandimwe, nguko uko Kiliziya umubyeyi wacu itahomye gukemura izo mpaka z'umurimo, ndetse na n'ubu ikoresheje kandi igendeye ku byanditswe bitagatifu no ku nyandiko zimakaza umurimo n'icyubahiro tuwugomba. Umurimo ugira uruhare rukomeye mu icungurwa ryacu. Gusa abantu bamwe bakomeje kuvunira ibiti mu matwi, na n'ubu bamwe baracyakomeje bakataza mu gukandamiza abakozi, kubahemba nabi, aho usanga hamwe na hamwe abakozi nta buhumekero babona, bakomeza gukora gatuna mbwene, aho umurimo hamwe na hamwe wahindutse nk'umuriro kwa shitani. Rero bavandimwe, ibintu bigomba guhinduka iwanjye, mu rugo rwanjye, ku kazi. Ngomba guhindura uburyo bwo gukora. Biransaba rero gukora cyane kandi neza, nkareka imiteto n'ubunebwe, nkareka gusigana. Burya muvandimwe, niba umurimo cyangwa akazi bikubuza Imana, bikakujyana kure y'Imana, ako kazi uzakareke. None se byaba bikumariye iki? Ukarundanya amafaranga, ibintu byinshi by'isi, ariko ukazabura ubugingo bw'iteka. Rero nanjye wanjye ngomba kugira rero Novarum, la révolution. Ibintu bigomba guhinduka, ngakataza mu gukora neza buri munsi. Rero Novarum, impinduka iwanjye. Yosefu, urugero rw'abakozi udusabire, uturinde ubunebwe, uturinde gukorera ijisho, uduhe gufata abakozi bacu nk'abana bacu, uduhe gufata abakoresha bacu nk'ababyeyi bacu, maze umurimo wacu tuwubahishe. Dukorere Imana buri munsi, twitagatifurize mu mirimo yacu ya buri munsi, tubone Imana buri munsi mu mirimo yacu, twereke Imana abandi mu mirimo yacu ya buri munsi. Ibintu bihinduka iwacu, bityo umurimo wacu ukaba imbimburira juru buri munsi. Yosefu mutagatifu, urugero rw'abakozi udusabire. Mwese mbifurije imigisha y'Imana mu mirimo yanyu ya buri munsi. Imana ibaha umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu. Yosefu mugabo wa Mariya.